Twongeye kwifuriza ibihe byiza inshuti bakunzi ba Azazes TV, tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza aho twakiriye umukozi w'Imana Mama Deborah. Ubushize mwaramubonye, ariko n'uyu munsi Imana ishimye ko twongera kubana. Reka tumuhe umwanya yongera abasuhuze. Hari ushobora kuba afunguye telefone cyangwa mashine cyangwa televiziyo yari ubwa mbere, akaba avuga ati umubyeyi n'ubwa mbere mubonye, ni byiza ko bakumenya hanyuma tugaruke tuganira. Ndabashuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana n'abane namwe. Ndango ntago ngira umushyitsi, ariko urashaka ko waza ari ubwa mbere akaba mbonye, ni byiza kubivuga. Nitwa Mukamutesi Atanazi, ndi umudamu, mfite umutware n'abana 7. Imana duhana umugisha. Undi Imana n'abantu baje. Imana igumugisha bose twarabanye tugirana ibihe byiza. Ntekereza ko n'uyu munsi twabisengeye cyane, kandi ugiye no kongera gusenga kugira ngo Imana irusheho kuduha imbaraga no kugira ngo ibintu tugiye kuvuga habe harimo presence y'Imana. Amen. Turagushimiye mwami w'abami, tuguhaye icyubahiro, tugushimiye kugira neza kwawe gukomeye. Uri fura mu bazo, turi inyangamugayo, uri umugabo wo kwizerwa no kwiringirwa. Kanwa kacu gafite amashimwe, tuvuga ngo amavi yose nagupfukamire, indimi zaturekuriwe. Uri Imana idatizwa amaboko, uri Imana yihagije neza, tujya tubona umunsi ku munsi, akira icyubahiro. Uyu munsi turagushimiye cyane kuko wategetse ngo tubeho tubaho, akira icyubahiro kuko kigukwiriye mwami. Rero dusengeye uyu mwanya tugiye kuvuga ibyawe, yemera icyubahiro cyawe kiba icyo kigaragara muri byose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Nazareti. Amen. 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 Imana igumugisha Mama Deborah. Uyu munsi ugiye kutuganiriza ijambo ry'Imana, ariko tutararyinjiramo nyirizina. Urabona isi imeze gute hanze ngaho, urahabona gute? Hanze kwa komisi bikaraga abantu ntabwo imyumvire y'isi yo iteye ubwoba. Icyo twavuga nuko twavuga ngo nibahanga amaso umusaraba. Nidutinze amaso mu isi, kandi tuho tutaba yego turi mu isi, ariko ntabwo dukwiye guhanga amaso mu isi cyane. Kandi ikindi ntabwo dukwiye gutura mu mubiri cyane. Yego umubiri turimo, ariko nidutura mu mubiri cyane hari ibintu bizangirika, tuzagorana. Umuntu utuye mu mubiri aragorana. Umuntu utuye mu mubiri ngo aganyurwa, ngo ntashima, aragorana, ntahugurwa ngo yumve uramuhugura iki, oya, ni kuko atuye mu mubiri. Ariko kuko iyo turi iwacu mu mubiri, tunyine turi iwacu mu mubiri, turi abantu basanzwe. Ariko iyo tutari mu mubiri, turi mu mwuka, hari ibintu duhanze amaso, ariko turi mu mwuka, tuba dufite kwizera gukomeye, tuba dufite ubundi budahangarwa. Yego. Hanyuma muri iki gihe urabona ko habayeho gufungwa kwa zimwe mu nsengero zitujuje ibisabwa na guverinoma. Ibintu byinshi bigenda bisa naho bihindagurika. Abantu bamwe basa naho biyakiriye bavuga ko gusenga Imana yabiciye, yabihagaritse. Wowe ubivugaho iki? Aho hose agunemeranywa nabo, kandi si ngombwa ko ibintu byose ubundi wemeranywa n'abantu, ndetse ibitekerezo bye, kandi bitabyaye icyaha, bitabyaye ko ari n'urwanyije. Mu by'ukuri urusengero rwa mbere ni umutima. Nta muntu wigeze babuza gusenga. Niba baraje gufunga insengero zitujuje ibyangombwa, zivuza ko abaturage b'igihugu bagomba gusengera ahantu heza, hasa neza, hafite umutekano, icyo ntabwo cyaba icyaha. Rero nta muntu wigeze babuza gusenga. Riza ko waba yararetse gusenga kubera ko bafunze insengero, ubwo n'uri ntabwo yasengaga, hari ikindi yashakaga. Hari umuntu wumva ko iyo bafunze urusengero basengeragamo aba yumva ko bibaye iherezo. Ese bafunze wenda urusengero rwo mu Gatsata, ntiwajya mu rw'Inyarugenge cyangwa n'urw'ahandi ku Gisozi? Nta kintu, kuko n'Imana imwe tuba dusenga, ahubwo imyumvire yacu icyo kibazo. Urakoze cyane Mama Deborah. Ntabwo ndi bukwinjize mu biganiro mpaka uyu munsi, kubera ko wateguye kubwiriza abantu ijambo ry'Imana. Abadukurikiye reka mbaho umwanya kugira ngo utugezeho ijambo ry'Imana ku mwuka yari guhishurira. Amen. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Mukunda ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riro kubaka. Iyo umuntu afite ijambo ry'Imana ntatsindwa. Umugore ufite ijambo ry'Imana, umugabo n'umusore aba afite ijambo ry'Imana nyine, naho hahaza ibindi bitero byose, ariko aba yibitse ijambo ry'Imana. Wibikeho ubuhanuzi, ni bwiza guhanurirwa, ariko wibikeho ijambo ry'Imana. Aho ubuhanuzi butazakora, ariko naho ijambo ry'Imana rizakwambutsa. Kuba waramenye gusa, kumenya kwawe ari icyo Imana izagukorera. Yesu abaha umugisha. Rero twasenze Imana imusimbuzana intego y'ijambo ivuga ngo iyo wahuye na Yesu umutima uracya. Murabizi ko nkunda kwihanisha ibyaha
kunanye ndi umunyabyaha, ndi mwisi nezwa, ntabwo ndi umuntu wejejwe, ahubwo ndi mwisi nezwa, ariko renda kwifuza kuba mwisi wezwa. Imana ishimwe cyane. Ube mwisi wezwa, uharanire kwezwa, uharanire gushaka Imana, kandi uharanire kandi uzayibona. Ushakishe gukora ibyiza, ushakishe ibyo Umwami yakunda. Haleluya. Gukora ibyo Umwami yakunda, ubishake kandi numushaka uzamubona. Shamwe ngo nkunda bankunda, abashaka umwete bazambona. Bagenzi banje, inshuti z'umusaraba, nimushaka n'Imana umwete. Isi yo izagukaraga, isi yo nta kizi kwifuriza, isi izashaka kuryama ugasinzira, isi izakwifuriza kubaho nabi, isi izakwifuza kwigukandagira, gukandamiza, ikwereke ko hari ibintu biteye ubwoba, ikwereke inzara, ikwereke ko ukeneye kwambara, umubiri ukwereke ko ukeneye kurya, ariko nuhanga amaso umusaraba, ariwe Kristo w'i Nazareti, azakugirira neza. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwanditswe na Luka, ibice 19 mu murongo turaza guhera ku murongo wa mbere turaza kugeza ku wa 10. Abantu bya Zakayo. Yesu agera Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze ararama aramubwira ati, Zakayo ruka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barivovota bati, dore agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira Umwami Yesu ati, dore databuja umugabane wa 2 w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha 4. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Mwakira ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira mu minota mikeya idatinze, kuko numva ndi mu mwuka wo kugusengera wowe nkurikirane cyangwa se ukurikirana ino TV. Yesu azaza TV, azaza Yesu TV. Hanyuma turagusengera, tuguhesha umugisha, tugusabira imbaraga, tugira Imana ize igusange, ikugenderere. Umwana w'umuntu we yagusanga, hari ibyo atagutunganyiriza, ariko Kristo naza aratunganya ibyo wifuza. Dusomye ijambo ry'umugabo witwa Zakayo. Zakayo biratubwirwa ari umukoresha w'ikoro. Reka mujyanye nka yari umukoresha, yari umuntu usoresha. Reka mujyanye ko ari nk'umukuru wa Rwanda Revenue, kugira ngo yende ubyumve n'urugero ntanze. Hanyuma ngo ariko yajyaga agenda kumva amakuru yuko hari amakuru yuko Yesu yaje gukiza, Yesu yatabaye. Ariko ngo igihe kiragera ngo hanyuma ngo yumva andi makuru meza, yumva indi nteruro nziza, yumva indi jambo mu mutima we, yumva indi jambo mu matwi ye, nkuko hari ijambo ugiye kumva. Ngo hanyuma ngo yumva inkuru nziza yuko Yesu akiza. Ngo Zakayo ngo agira umuhate n'inzira byo gushaka Yesu. Haleluya. Ngo hanyuma ngo arangije yumvise ko Yesu ngo ageze Yeriko, ngo Zakayo arabyigana, ngo ashaka kurora Yesu. Ngo yafite ibibazo bibiri yafite ni ikibazo yafite cyambere cyari ko ari mugufiya, ikindi cyari abantu benshi. Bagenzi banjye, ngo ariko ngo Zakayo arebye imbere. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo washatse guhura na Yesu cyangwa Yesu yashatse ko muhura, afite inzira nyinshi yakuboneramo. Yesu ashimwe cyane. Mwene data nshuti y'umusaraba, ntabwo reka wigeze unanira Imana. Oya, muri ubwo businzi bwawe n'ubusambanyi urimo ntabwo wigeze unanira Imana. Icyamukaza ukagarukira Yesu ataraza ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Ko hari igihe haza nabi, hari igihe burya no gukizwa Imana yagutumye inshuro nyinshi tujye tuberurira mu kiganza cy'Imana. Ntabwo havamo ibyiza byose. Oya, no kumunanira agacisha izindi nzira. Hanyuma rero ngo Zakayo ngo arangije ngo abona igiti cy'umuvumo, ngo arirukanka ngo ajya muri icyo giti cy'umuvumo. Ngo hanyuma Yesu ageze ngo ararama. Haleluya. Ngo abwira Zakayo ngo Zakayo ururuka vuba, uyu munsi ndarari wawe nakubonye. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo ngure ngo muno rugendo wirinde ikintu cyitwa amagambo. Ururimi rushobora kuzanira umugisha cyangwa ntirukuzanira umugisha. Ururimi rushobora gutuma usenyutse kandi bitari byiza ko wasenyuka. Zakayo yaza kuvuga ngo abonye igiti cy'umuvumo, ntabwo yari kucyurira, kuko hari abantu bamurushaga imbaraga n'abantu bamurusha kuburebure. Ariko Zakayo yigira inama mu mutima, araceceka. Imana himbazwe cyane. Araceceka ashaka Imana, ngo yurira igiti cy'umuvumo. Imana ishimwe cyangwa ukagireka nk'iryo Zakayo yagize. Girerekwa mwene data, girerekwa ko hari abarwayi, girerekwa ko hari abantu bishwe n'inzara, girerekwa yuko ari umuntu ukwiye gufasha, girerekwa ko ari umuntu ukwiye gusengera. Zakayo yagize yerekwa, arangiye yinjira mu giti, uko Imana yari gufite nk'umugambi. Imana yari yaje ku buzima bwe, icyamugahura na Yesu umutima wacu.
Haleluya. Hanyuma rero ngo ahita ngo ahura ngo Yesu ngo araza amubwira Zakayo uruka uyu munsi ndarariwa. Ngo Zakayo ngo yiruka nezerewe cyane. Haleluya. Ngo amahoro Yesu aha abantu be ngo ntagira akagero kandi ntarondore. Mana himbazwe cyane. Iyo wahuye na Yesu haleluya. Uragudasinzira urasinzira. Iyo wahuye na Yesu ufite intambara akubwira ngo humura datanazira ndazizi. Warandusuka rya mugasinzira. Mana ishimwe avuga ati ndakurwaniriye ndatatanije ko wahuye na Yesu aje gukura ku buzima bwawe. Mana himbazwe cyane. Hanyuma rero ngo arangije ngo Zakayo ngo rurukara ngo yishimye cyane ngo bajya mu rugo rwe. Ngo ariko abantu batangira kwivovota, erega ntuterwe ubwoba n'abantu uko abantu bahozeho. Uzabura n'ibiguca intege, isi zaguca intege, nta hantu uzagera, nta mashuri ufite, nta mafaranga ufite, nta miryango ufite. Ariko mwene data haleluya, nje kukubwira ngo uri muri Yesu abe bayicane mwe gisha. Uri muri Yesu agera kure. Ntabwo kuri Yesu akora amashuri, ntabwo kuri Yesu akora imiryango, ntabwo kuri Yesu akora isura. Iyo wemereye Kristo mukagendana ukamufukamira ukamwubaha nawe arakubahisha. Njya muri abantu mpamvu ngo iyo ubashye Imana irakubahisha, iyo wasuzuguye Imana isi nayo iragusuzugura kuko ibyuzuye isi byose nibyaye. Imana ihimbawe cyane. Ndimo ndumva ndimo mfashwa kandi ndimo ndumva abantu barimo imigozi yabirimo icika. Ndimo ndumva hari ikindi cyerekezo, ndimo ndumva hari inyanja zirimo zikama, ndimo ndabyumva. Imana ishimwe mu mwuka, ndimo ndabyumva ko abantu bagiye kongera gufata umwanzuro bagakizwa neza. Bari barimo bavanga inyuma bagaragara nk'agaho k'inama ariko imbere ari amasega. Abakora umurimo w'Imana batejejwe ariko mwene data gikora umurimo w'Imana wejejwe. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Ngo hanyuma rero ngo natangira kwivovota ariko ngo Yesu ntiyabyumva nshuti yanjye. Yesu nazagutabara ntabwo azashingira ku magambo bakuvuga, ntabwo azashingira ku bagusuzuguye, ntabwo azashingira ku miryango uvukamo. Ndagira mbikubwiza ukuri, ibyo ni ibintu nabonye, ntabwo ari Imana njye mvuga nabariwe n'abandi, ni Imana niboneye n'amaso yanjye. Nshingiye uburyo yaje kuntabara, nta kintu yari ishingiyeho. Yashingiye ibitondo nayisenze, yasenze ibigoroba nayisenze, yashingiye kuyishaka. Ari ukuntu ushaka Imana ikavugana nawe, hanyuma ukumva ijwi iruta n'amajwi yose. Haleluya. Ukeneye kumva ijwi iruta n'amajwi wumvise. Haleluya. Amajwi y'abana azagutera ubwoba urapfuye bimeze gutya, ibyo bihe nabibayemo, ariko nishingikiza Kristo. Muri mbi nazo ngo nikomeje ku rutare, n'ahandi hose ni ku musenyi. Ikomeze kuri Yesu azakugirira neza. Alebonema shala lazemo. Imana ishimwe ikomeze kuri Kristo. Haleluya. N'ahandi ni ku musenyi, amafaranga ajyashira, imiryango ikagenda. Haleluya. Diploma ukabura akazi ukayibika, ariko iyo ushingikije kuri Kristo haleluya akubera inkomezi ikomeye, arakuzamura, arakwagura. Haleluya. Akugirira neza, murahoberana. Mana himbazwe cyane. Amahoro wabuze Yesu akayaguha, icyama Yesu akakwegera, cyama Yesu akagusura, cyama Yesu agataha iwawe agahera mu mutima. Hari ibintu byashira. Haleluya. Ngo hanyuma barivovota ariko Yesu ibyo ntiyabyito kuko Yesu yari yaje kwa Zakayo, yari yagendereza Zakayo, yari yarebye mu mutima wa Zakayo. Zakayo yari afite inzara n'inyota mu mutima we byo gushaka Imana. Reka nkubwize ukuri, nubwo turimo tuvuga Yesu areba mu mutima, yego ni byiza n'inyuma tuzahareba, dukene no kwera imbuto nk'abakristo. Ntabwo twebwe turabona ngo turebe no mu mutima, n'inyuma tureba inyuma, niko Imana ireba mu mutima. Ariko Zakayo yagaragara nk'umunyabyaha, ariko kuko Imana yarebye ko Zakayo ayishaka mu mutima, arangije mwene data, arangije nshuti y'umusaraba, arangije mukundwa w'Imana, arangije aramubwira ngo ngwino tujye iwawe. Yesu ashimwe cyane. Ngo hageze ikintu yakoze, ariko Mana yo mwijuru we, ageze mu kintu ngo ntabwo Yesu yigeze avuga. Iyo Yesu yageze ahantu ibintu biramenyekana, naza kugutabara bizamenyekana. Wa mukobwa we azakugirira neza, azakunyuza ku marembo y'abarupinzi. Wa mubyeyi we naza mu rugo rwawe bizamenyekana, wa mugabo we naza mu rugo rwawe bizamenyekana, wa musore Yesu nakugeraho bizamenyekana. Ntabwo uzabivuga, ahubwo Imana iri muri wowe. Imana yaje gukora imirimo, bizagaragara. Yesu ahimbazwe cyane. Imana himbazwe cyane. Ngo Zakayo ngo yikoza mu cyumba. Imana ishimwe uko mwuka w'Imana yari yaje, yari yamukirigize, yari yamujombye mu mutima. Imana ishimwe aho Yesu ageze hari amakimbirane ararangira. Haleluya. Ndimo ndumva Yesu. Haleluya. Mwembyana ngo ndumva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ariko icyama Yesu akakumpera imbaraga. Yesu ashimwe. Ndajya mubwira ngo wamenye agakizo gafata ugakomeze.
ntuzakine y'isi kuko isi yo ntabwo irimo ikina, nawe ntugakine. Yesu ahimbazwe cyane. Hanura udakina, shunga udakina, ririmba udakina, uvuge ngo uyu munsi wa none nawongerewe, ndi mu nyongezo, reka nkore neza nk'umuntu utegereje ibihembo kwa data. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo arangije ngo agenda ngo yikoza ngo mu cyumba. Haleluya. Ngo aravuga ngo databuja, kimwe cya kabiri mu byo ntunze ndagiha abakene. Haleluya. Yari yahageze kandi Zakayo yuko atari yakizwa ntabwo yibukaga abakene, yari umuntu wirata. Arangije ngo ajya guteza databuja kandi na kimwe cya kane mu byo nambuye abantu ndabakubira kimwe cya kane. Umva Yesu ukuntu yageze umutima cyane. Aho Yesu yageze ubusambanyi buvamo, amukobwa ava mu busambanyi, nta kintu buzakumarira. Yesu yageze ahantu hari umugabo afite ishoreke hirya no hino, ari umuhehesi, ubuhehesi burashira, nta kintu bwakumarira ubwo sibyo gupfa nawe ukangiza ubuzima bwawe. Wa mugore we, iyo Yesu yageze ahantu akakugeraho, hari ibintu bihinduka pe, kazagahindura umutima, agasuzuguro kakavaho, utendeka kubeshe n'ubundi bupagani bwinshi kuko abantu bagiye gucabiranya bwinshi, ko Satani agira amayeri menshi cyane. Ariko haleluya, turafite Imana ikora ibikomeye, turafite Imana itabara. Arangije yibuka abakene Zakayo kuko yari yahuye na Yesu. Haleluya. Arangije kimwe cya kane agiye abantu yari yambuye, yari umwirasi. Yari umwirasi, ugagira akantu mwamutavuganye mwamuvuganye akantu gatoya, agahita nyina avuga ati jyewe ndagufungira. Kweri yari afite itegeko, hari byaramwemereraga ko hari umukuru, yari umushoresha w'ikoro, yari umuntu ukomeye, yari umuntu udasanzwe, yari afite icyubahiro cyo mu isi. Ariko Yesu ahageze amenya ko icyubahiro cyo mu isi nta kintu cyamumarira. Zakayo aca bugufiya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo barahangaho barishima, ngo baranezerwa. Ngo Yesu ahita aterega amagambo, aravuga ngo murongo wa 9, Imana ihimbazwe cyane, aravuga ngo Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Amen. Yesu nta kindi cyamuzanye, ni nge nawe yaje gushaka kugira ngo tuve mu byaha, nta wundi akindi. Ariko uzi umuntu ukugira ku musaraba akakubana nta cyaha afite, reka tumuha agaciro, reka duha agaciro Kristo, reka tumukunde. Navuze ngo reka tujye tumufubika, tumufubike. Iyo mbonye umurokore w'umupfapfa birambabaza cyane, ntabwo ukwiye kuba umupfapfa. Nta gihe cyawe na kimwe, nta munota wawe n'umwe ushobora gupfusa. Yesu ahimbazwe cyane. Byuba umuntu Imana nireba ubone ko uri ku rutonde rw'abantu bagerageza. Turi mu isi tugerageza, ariko nyemerera wa mugabo we, Imana ikurebe ku rutonde rw'abantu bagerageza, uvuga ati nukuri runaka aragerageza. Wa mama we ba ku rutonde rw'abantu bagerageza, Imana nikone ivuga ngo nukuri aragerageza. Wa mukobwa n'umusore ba ku rutonde rw'abantu, Imana ireka avuga ngo nukuri aragerageza. Wa muhanuzi, wa muvuga butumwa, wa mushumba ba ku rutonde, Imana ireka avuga ngo nukuri aragerageza. Yesu ashimwe cyane. Iyo utaremukiye Imana ntiguhemukira, iyo wagendanye nayo, haleluya, ntabwo igutererana. Ni Imana ishoboye byose. Zakayo yahuye na Yesu umutima uracya, kimwe cya kane gihaba yari yambuye, arabakubira. Ntabwo yabahaye gusa ibyo yari yarabambuye gusa, oya, ahubwo yari nabakubiye. Hatangana kimwe cya kabiri, abakene bashonje, abakene bambaye ubusa. Rata Imana iguha umugisha wo wambika abantu, rata Imana iguha umugisha wo ugaburira abantu, ukiri mwinshi. Haleluya. Ntakagira ugira icyo abura ugifite. Yesu ashimwe cyane. Rero ngo hari ahantu imirimo yibukwa, imirimo irandikwa. Iyo ugeze mu burwayi ukibutsa Imana, narwaje umwana igihe kirekire, ariko nibutse Imana ndabwira ngo Mana, wibukaga ko uyu mwana mutwite najyaga njya gusenga ngasengera abantu, icyo afite nkakigabana narasabye. Imana irabyibuka ingarurira umwana, ndi kwa muganga murwaje, nagisigaga amafaranga menshi, narayabonye pe. Kubera iki? Hari imirimo Imana igishingiraho ikakugirira neza. Wikisuzugura, nushaka ubutanze 500, nushaka ubutanze 100, kandi nukuri ntugakora umurimo w'Imana ngo ushyiremo iyindi ngo urenzeho ibindi bibi. Oya, utanga utitangira itama, Imana izagutabara, izakugirira neza, izabana nawe, izagushyigikira mwene data. Haleluya. Zakayo yahuye na Yesu umutima uracya. Imana ihimbazwe cyane. Nanjye nahuye na Yesu umutima uracya, ntabwo najyaga nseka we, ntabwo najyaga nishima, nkora akazi ko mu rugo no mujyi wa Kigali, narazahaye meze nabi, ariko maze kwakira umwami n'umukiza amanitse amaboko. Haleluya. Namusenze Imana yambura ngo nzakugirira neza, uzabanye n'amahanga, nzakwagura, nzagushyigikira, nzakugendesha amahanga, uzaba umuntu ukomeye. Ayiwe, turashima Kristo ujye uduha isura nziza. Cyane yanjye ngo mushingiye ku byo nabonye, undi umugogo uhamye. Haleluya. Ko nta hantu kure utakura umuntu, nta hantu
haleluya, utamugeza. Yesu ashimwe. Nta hantu haba Imana itagukura, nta n'ahantu heza Imana itakugeza. Ndi umugabo wo kubihamya. Nturebere Imana muri ubwo buzima urimo, reba Imana ko ari ngari. Nturebe Imana ko utize uzajya hanze gute. Oya, Yesu we. Umunsi umwe nafashe urugendo njya hanze, ngeze ku kibuga cy'indege mu rugendo ndimo sengera urugendo, mbwira Yesu ndamubwira ngo Uwiteka, Mwuka Wera ni wowe ujya wigisha. Usikura Umwuka Wera yigisha kubaka, utafite nyogosenge n'inshuti ze n'abatante na Yesu we. Haleluya, turashima Kristo twamenye. Ndatambuka ku kibuga cy'indege neza cyane, ukajya n'ubwo bwa nsanzwe mpaki. Mwuka aranyobora neza, aranyobora naho ngeze n'isura aranyobora. Turashima Yesu, umuntu afite Mwuka Wera. Haleluya, Mwuka Wera n'umujyanama, Mwuka Wera n'umuvugizi. Mani kumira umuvugizi. Haleluya. Ntabwo ngo mu miryango ngo uvukamo, ngo ntabwo ngo yiga mu miryango uvukamo, ngo ntabwo ngo ugera kure. Uzahagera kuko wemereye Kristo mukagendana. Ngurumva ngo ntabwo nize, ngurumva ngo niki byose, ngo ntabwo. Oya, niba tutarize ariko abana bacu baziga tutigeze twiga, turafite umurengezi mwiza w'ubuzima bwacu, turafite inshuti nziza. Haleluya, ni umukozi w'umuhanga, ni inshuti nziza twiringiye. Ugumane na Yesu azakugirira neza, ngumane na Yesu azabana nawe. Haleluya, ntabwo azagutererana. N'umwami mwiza w'amahoro, azagutabara, azakugirira neza. Imana yacu ntiyumva amabwire. Korera Imana utagize icyo ushingiraho. Wa mukobwa w'imyaka umaze itinze izi kizakora, izabikora neza, izagukorera ubukwe bwiza. Wikangwa n'ibihurimo, wikangwa n'abandi bagiye, twaranzwe turabibona, ariko igihe kigeze. Kandi ikintu nagerageje kubona, abantu bashaka kuvaho. Imana ishaka gukora ikosa ry'abantu bakuvuye ngo bagaruke. Oya, ntisha no kukuzanira babandi bakora nk'uko wakoraga. Iradura, inezeza umutima wawe, inezeza umutima wawe. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu, uhure na Yesu. Wirinde cyane igisa na cyo wa mukobwa we. Gumana na Yesu, guma kwibanga, guma ko wamenye. Mufate, umukomeze, azakugirira neza. Iza kugira icyo ishingiraho, yari kureba zakagabatiza ko n'umunyabyaha yambuye abantu banje, ariko kuko Imana ari urukundo. Haleluya. Uyu munsi uze kwandikira mugenzi, nushaka kwandikire batanu uyu munsi, niyo message ngo akari Imana yaguha umugenzi, mubwire ngo Yesu ni urukundo. Haleluya, Yesu ni urukundo, Yesu ni urukundo, Yesu ni umurengezi mwiza. Iyo aza gushingira uko tumeze n'ubuzima twari turimo, yewe we, Imana igize igahindura isura. Imana yahinduye isura. Yesu ashimwe cyane. Imana igihindura isura, Imana igiguha umugisha, Imana igitanga igikundo, Imana ikumpera igikundiro, Imana ikuntwikurureho ibyo bikugoye, icyo gitwikiza igikureho, iguha umugisha, ikwagure, igushyigikire. Tugiye gusenga Imana. Wari wihebye, wari wiganyiriye, ariko icyaha irinde icyaha n'igisa nacyo, irinde ubupfu n'ubupfapfa. Ntakagira umuntu ugucinishiriza agakiza. Mu gihe wamenye Yesu ukagira ubwo bumuntu, ukagira aho wacitse, ntihakagira umuntu ugukinisha. Kandi uyu mwami wawe ntukaceceke ko wameze. Jya uvuga, niba muri bisi uvuge, bikuje uvuge Yesu gusa. Ariko umurokore mu Kristo mwiza numenya kwirinda, wirinde. Numara kwirinda kuri ino siza kugirira neza. Tugiye gusenga Imana. Ndakwinyize ntutinde mu mubiri, kandi ntuwe umunyamubiri, kuko umunyamubiri aravuna. Umukobwa w'umunyamubiri aravuna cyane. Baramuhugura akavuga ati hoya, imbere gatoya iminsi ikazakwigisha. Ariko ntabwo dushaka ko iminsi ikwigisha, turashaka ko Kristo aza akabana nawe. Tugiye gusenga Imana. Wari wihebye, wari wiganyiriye, wari ucitse intege, ariko Kristo ni umurengezi mwiza ubuzima bwawe. Kandi akamubwira iherezo ry'umukristo n'ubwami bw'Imana. Nta kindi, turi mu isi zaduha umugisha, turi mu isi zaduha urubyaro, turi mu isi zatunezeza, ariko mu Kristo uneze amatwi, cyangwa nawe ugiye kwakira agakiza muri uno mwanya, menya ko iherezo ry'umukristo ari mu bwami bw'Imana. Nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Ijambo ntabwo narirwa kutari kubwira. Nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Nyuma y'ubuzima bwose urimo hari ubundi buzima. Tugiye gusenga Imana. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Abatwandikira, abadushyigikira, mujye mudushyigikira. Imana ibaha umugisha. Mujye mwandika muri komanteri, muvuga ibyo mwifuza tubibakorera. Niba ari ubuhamya, niba ari kuririmba, niba ari igisimba, ikintu cyose kinezeza umuntu. Turi hano ku bwanyu kugira ngo mudushyigikire. Kandi mujye mushyigikira ijambo ry'Imana.
kuki mushyigikira amatiku nta kintu yakumarira. Dufite abajeti ba satani baje mu murimo biyitirira ko bakorera Imana ariko batayikoreramo, birirwa bari mu matiku barara badasinzira. Ndagira ngo nabibabwire, hari igihe tuba turi kuri YouTube, wowe wakorera kuri YouTube ukabona umuntu avuze undi ukagira ngo ni iby'ukuri. Oya, Mwuka w'Imana ajya abanza ushishoze, usabe Mwuka w'Imana akushishoreze ibyo irimo bivugwa ni ukuri. Sinibaze rero ukuntu ntabwo dushenya amacano y'abandi, ariko ntabwo twibaza ukuntu ijambo ry'Imana riryoshye utarireba ko tugeze mu minsi ya nyuma. Ariko ndabizi ko wowe minsi ya nyuma ntabwo zakugeraho. Ndabizi kuri ufite Yesu azagenda abana nawe agushyigikira. Mwirinde amatiku n'amazimwe, mwirinde ibintu byabanduza. Ntabwo ndi burangize ntavuze na message. Imana ije gutanga umugisha ku bantu bemereye Imana. Ndimo dusaba Imana yabitubwiye, Imana ije kuguha umugisha. Niba warubashye Imana ukayubahisha, Imana ije kuguha umugisha. Ariko niba nawe utarayubahishe, garuka vuba ubaha Imana. Biragatsindwa kwa warya ku by'abandi. Ni byiza ko abandi baguha ariko nawe ukabaha. Si byiza ko uhora uhabwa nawe udatanga. Kuko niba ari umuntu ugiye kugerwaho, niba ari umuntu Imana igiye guha agaciro, n'isi ikamenya ko afite agaciro, ni umuntu wubashye Imana, ni umukobwa wubashye Imana, ni umubyeyi wubashye Imana, ni umusore wubashye Imana, ni umugabo wubashye Imana. Iyo wubashye Imana irakubahisha. Rero Yesu abamugisha, abagirire neza, turabakunda mu izina rya Yesu. Amen. Uri Imana y'amahoro, uri Imana y'amasezerano, uri Imana idatizwa amaboko, uri Imana yihagije. Uhamagara Mwami Imana ibitariho bikabaho, ibidafite ishusho ukabiha ishusho, ibidafite inyito ukabiha inyito, ibidafite izina ukabiha izina. Mu izina rya Yesu dusengeye mwene data yari yihebye yiganyiriye, yari yasubiye inyuma, yari yacogojwe n'incamugongo yumva, ariko turamusengeye mu izina rya Yesu. Izina rikora ibikomeye, izina riri musanga rihindure ibyanze guhinduka. Uyu mubyeyi muhindure, uyu mugabo muhindure, uyu musore n'umukobwa muhindure mu izina rya Yesu. Barishwa n'inyota y'ibyaha, ariko turasenze mu izina rya Yesu, duciye uwo mugozi ubasubiza mu byaha mu izina rya Yesu. Mwami w'abana, batabara ubarengere, ubarwanire kandi ubatsindishirize, ubabereke urugamba mukunzi wanjye. Dusengeye abarwayi Imana, turabasengeye mu izina rya Yesu. Ukuboko kwawe kwiza nikubabeho, neza y'Imana nigaragare. Twarakubonye turwaye uradukiza, twarakubonye turwaje uradukiriza mu izina rya Yesu. Mana we kuri abantu mu bupfapfa mu izina rya Yesu. Uha abantu ubwenge, ubagirire neza, bakore ku maso. Hayi Jésus Seigneur mora, ineza y'Imana iganze. Ndagushimiye, urakoze Mwami. Ndagushimiye ko akurikirana ijambo hano hantu. Amashimwe Imana ishimwe, ubaremeye amashimwe. Ndagushimiye kubaberesa na mitima, izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Ndagushimiye ko ababyeyi baragabarira, ariko ngushimiye ko bahaye ibyiringiro. Ayiwe, hari abantu batinze ku misozi, ngushimiye ko wakuye ku misozi. Imana ihimbaza, ngushimiye ko amadoseri yubiswe ariko urayubuye. Imana ishimwe, haleluya. Ngushimiye ko abantu bari ubwenge bwabo bwari bwaragiye, ngushimiye ko ugaruye ubwenge. Mana ngushimiye ko abantu bafite iterabwoba, Mwami Imana ry'ibihe, ariko ngushimiye ko ukoze igikomeye. Imana ishimwe, zonema taya binima done eneki. Ndagushimiye ko utanze uburinzi, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Turagushimye mu ngeri mwiza, icyo ni kibi cyawe mu mbaraga z'Umwuka wera. Amen, amen. Turabakunda mu izina rya Yesu cyane cyane, turabasengera. Imana ibahe umugisha.